Kuri wowe wankomerekereje umutima, ndabizi ko haciyeho iminsi tutavugana. Ibihe biha ibindi koko. Sinatekerezaga ko umuntu nahaga amasaha arenze 18 y'umunsi wanjye, ubu dushobora kumara amezi ntawabaza undi uko yaramutse. Uretse urukundo naguhaye, kukubaha no kukwizera, nta kindi ntekereza ko naba narakoze cyatumye ugenda. Naguhaye umutima wanjye nzi ko nywushyize mu biganza byizewe, ariko nasanze naribeshyaga. Ndacyibuka ya majoro nararaga ntasinziriye tuvugana kuri telefone. Ndacyibuka za ndirimbo zuje amagambo y'urukundo wanturaga buri munsi, ndetse n'aya masezerano yose utabashije kurinda. Na n'ubu ndacyibaza nti: ese ni urukundo rwanjye kuri wowe rutari ruhagije, cyangwa urwawe kuri njyewe nirwo rwari ruke? Ntabwo ari bwo bwa mbere nari mbabaye mu buzima, ariko bibabaza cyane gukomeretswa n'umuntu wagusezeranyije ko aje kukuvura ibikomere. Nubwo hashize igihe tutavugana, haracyari byinshi byo kukubaza, nubwo mbizi neza ko nta gisubizo nabona. Ese niba koko rwa rukundo wansezeranyaga rwari ukuri, ni iki cyabihinduye? Ni iki cyatumye bigeraho utagisubiza ubutumwa bwanjye cyangwa ngo unyitabe kuri telefone? Niba icyo witaga urukundo kitari agahararo, ndabizi ko tutakiri inshuti, yego, ariko nanone kuba ntakiri inshuti yawe ntibivuze ko nahindutse umwanzi wawe. Rimwe na rimwe hari ubwo njya nsura imbuga nkoranyambaga zawe ngo ndebe byibuze ko umeze neza. Hari ubwo nisanga ndi guseka ndimo ndareba amafoto yawe ku mbuga nkoranyambaga zawe, nkabonamo amafoto nari gukunda gutunga muri telefone yanjye iyo tuza kuba tugikundana, hahandi umunsi utashoboraga gushira tutohererezanyije amafoto. Ariko uko ndushaho kuzamura, manura, nzuminga amafoto yawe, niko ndushaho kubona isura yuzuye ikinyoma ndetse n'inseko itwikirije uburyarya. Nabonye ufite umukunzi mushya, ariko nizere ko atari ka karimi kawe gasize umunyu. Nizere ko byibuze utazamupfusha ubusa ngo umuteshe igihe cyangwa ngo umuhe amasezerano utazabasha kubahiriza. Reka nizere we ko uzamuha ndetse ukanamukorera icyo njye utabashije kunkorera. Nyuma y'uko dutandukanye, ndabizi ko ubu ntekereza ukundi, ariko reka nkubwize ukuri: umutima wanjye nta mwanya ufitiye urwango. Ntabwo nagira umwanya nataye nizera amasezerano adashoboka ngo ngerekeho n'umutwaro w'urwango. Narakubabariye, ariko sinakubabariye kuko wampemukiye, ahubwo nakubabariye kuko wanyigishije kubana n'umutima ukomeretse. Ntabwo nari bubashe gutekereza ko inyuma y'iriya sura nziza hari hihishemo undi muntu. Burya umenya ubwiza bw'inkweto iyo umaze kuyigenderamo. Tukiri kumwe numvaga bidashoboka ko twatandukana, ndetse numvaga uramutse ndetse isi yaba indangiriyeho, ariko nyuma yawe nasanze atari ryo herezo ry'ubuzima. Numvaga umutima ukomeretse udashobora kongera gukunda ukundi, ariko nasanze urukundo rutagira umupaka. Urukundo ni ikintu kigorana kubona, cyoroha gutakaza, ndetse kinagoye kwibagirwa. Nizera ko umunsi umwe inzira zacu zari zarabyaye amahari zizongera zigahura, noneho tukaganira nk'abajama, kuko nyuma.